Ikibazo cyo gutinda guha abaturage ingurane y'ubutaka ndetse n'ibikorwa byabo bigirwaho ingaruka n'iyubakwa ndetse n'iyagurwa ry'ibikorwa remezo cyane cyane imihanda ni kimwe mu byafasha umwanya munini ubwo ikigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi mu Rwanda Rtda cyitabaga komisiyo ishinzwe gukurikirana imikoreshereze y'umutungo wa leta mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda aho bamwe mu badepite batangaje ko batunguwe no gusanga hari abaturage bangirizwa ibyabo abandi bakabikurwamo bakamara umwaka n'igice batarabona ingurane y'ibyabo byangijwe murashyiramo ibikorwa remezo ni byiza ariko umuturage ntafite ahwake ubuse koko umuntu aje akajya mu rugo rwawe inzu yawe akayisenya nk'ubu icyo kibazo wakikubaza wavuga ngo wajya he tukishyizeho personally wajya he wafata bari abana wawe n'abandi mu rugo wajya he iminsi 400 ahandi ni iminsi 337 wajya he iki kibazo cya expropriation muri Rtda na muri report y'ubushize nabwo cyarimo twarakiganiriye twiyemeza ngira ngo bavuga ko umwaka utaha bizaba byakemutse ariko ubu ntibyakemutse urutoki yacagamo igitoki barutemye kugira ngo acishemo umuhanda aho yakuraga ibijumba ntahari iminsi bayo 400 arajya he nabo bana kuki tutagitekereza kuko mu by'ukuri tuvugishije ukuri muturage mwafatiye ibyo 2015 bikaba bigeze 2023 muri go promising mu by'ukuri nakarengane nuko acya nashakaga kubaza DG iki kibazo twese turimo kuvugaho nuko ari ikibazo kireho ubuzima bw'abaturage kandi mu by'ukuri ubona kimaze igihe kirekire nashaka kugira ngo mutubwire kugeza kuri iyi saha ni mumaze gukemura mumaze kwishyura Anganiki hasigaye anganiki umuyobozi mukuru w'iki kigo yabwiye abadepite bagize komisiyo ya pake ko gifitiye abaturage ibirane by'ingurane zabo bisaga miliyari 20 z'amafaranga y'u Rwanda gusa ngo bafite umuti w'iki kibazo uzatangira gukoreshwa umwaka utaha wa 2023 nyamara itegeko rigena uko ingurane itangwa ryaratowe mu mwaka wa 2015 twakoranye na Minaloc na Minecofin muri last fiscal year tufata nabyo ari muri sector infrastructure gusa mu mihanda twakoze mu mazi n'ahandi hose byose tubifata hamwe tubishira hamwe icyo gihe twabonaga ko tukeneye close to 20 billion Rwanda francs kugira ngo twishyure icyo kibazo cyose icyarimwe so twebwe nitwe twari dufite nuziri hejuru cyane twari twabwira ngo it's more than 15 billion so ikintu twakoze icyo gihe iyo baduhaye amafaranga tubanza tubikayira ku birarane bihari tukagenda twishyura ibyo birarane and then ibisigaye bitabashe kwishyura ubwo tureba uburyo umuhanda nyine aho gukomeza gukora akazi tukavuga ati oya reka tubanze duhagarare tukemure kwanza ikibazo cy'abaturage tukoze evaluation umuturage yemeye ingano y'amafaranga ari ahongaho icyo dukora arabisinyira and then bikaza iwacu for payment icyo dukora yo ari umurima we ku giti cyiwe ntabwo tumuskandaliza tukamubwira tukuramo ibintu byabo oya turamureka yo yabyemeye wubwe asarura ibihingwa bye akatubwira ati ngibi tubaye access muze mukore nagari ikintu tumuvogera mu mazu y'abantu deje rekatu bisobanuro batanga ntibivanaho ko honorable jemele yavuze ibijumba arabisaruye uyu mwaka ariko mukwiye kumuha amafaranga azatuma ajya gushaka undi murima azahingaho iby'ubundi mwaka we do agree ibyo muri kuvuga turabyemeye ijana kujana ni cyo honorable rero yavuga kugeza ubu hirya no hino mu gihugu haracyagaragara abaturage bafitiwe ibirarane by'ingurane aho urugero ari mu karere ka Nyamasheke basezeranijwe ingurane mu mwaka w'ibihumbi 2014 kugeza amagingo ya amasa akaba yaraheze mu kirere muri rusange mu karere ka Nyamasheke dufite abaturage bangirijwe n'ibikorwa remezo yego aho dufite twari dufite abaturage igihumbi 172 yadufite umuturage tumufite ku murongo wa telefoni mama avugana na meya umubwira ikibazo cyanyu uko kimeze n'abaturage bo muri mahembe basigaye batishyura
muhanda Karongi Nyamasheke. None amafaranga twarategereje twarahebye kandi byangombwa byose twarabyujuje. Muri rusange dufite abato bari gukora uyu muhanda Kivu Berete. Hari abaturage bangirijwe ibyabo bagera ku 140. Yego. Uru rutonde rero twarushyikirije Rtda. Turindiriye ko yishyura abaturage. Bamwe mu badepite bibukije iki kigo ko gukura umuturage mu bye kubw'inyungu rusange we ntahabwe ibyo yemererwa n'amategeko, inyungu ze ziba zibangamiwe. Kugira ngo wimure umuntu mu nyungu rusange narangiza inyungu ze uzirengagize, buriya n'inyungu rusange ziba zapfuye. Hace mwa iminsi magana ngahe. Ibarushimwe biwiki Kevin Christian, BTN TV I Kigali. Iyangirika ry'imihanda ya Pindura Bweyeye Nyungwe Berte Nyaruguru Rusizi ndetse n'indi irimo uwo mu mujyi wa Nyamagabe Nyamara ikangirika itaranamara umwaka, bigasaba leta amafaranga menshi kubera guhorayo ndetse n'ibiraro byangirika, ni bimwe mu bibazo byagaragajwe nk'ibiteza igihombo leta mu ntara y'Uburengerazuba. Umuhanda mu buruhukiro Gatare Nkomane Ruti ya 7 mu karere ka Nyamagabe naho byagaragaye ko hangiritse. Hanagaragaye rero noneho no ku muhanda wa Kitabu Inkingi Buruhukiro hagaragaye nanone ibibazo byo kudasanwa, aho usanga mu by'ukuri ibikubiye mu masezerano yose bingana na miliyari 17 yishyuwe rwiyemezamirimo igihe cyo kugenzura, usanga mu by'ukuri imirimo isa nkaho itigeze ikorwa neza ngo irangire. Mushobora kuniba mukurikirana, mushobora kuba mubyibonera, mutubwire niki kirimo gukorwa kuri iyi mihanda, si iyo bikozwe nabi gutya hakorwa iki. Ikindi ni amakosa yagaragaye nanone mu ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano mu kwagura umuhanda w'umujyi wo mu mujyi wa Nyamagabe. Aha ngaha naho hari ikibazo. Muri iyi mihanda y'umujyi wa Nyamagabe ni amasezerano n'ubundi yakozwe hagati ya Horizoni afite agaciro ka miliyari 5 na miliyoni 178 zirenga yo kwagura imihanda y'umujyi wa Nyamagabe, ariko icyagaragaye ni uko ubu ngubu imirimo igeze kuri 18 n'ibice 6. Iki ni ikibazo gikomeye kuko ibikorwa byaratangiye, ibintu byose birashinjwa. Uyu muhanda twarawusuye, umuhanda wose urashingitse, nta ubona mu by'ukuri utari nyabagendwa. Ubona noneho hagiyemo n'ibinogo n'imvura iguye, ubona noneho bimeze nabi cyane. Twagira ngo twumve ingamba z'iyi muhanda wo mu mujyi wa Nyamagabe. Imena Munyamindu, umuyobozi w'ikigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi rusange Rtda, yatangaje ko byose byagiye biterwa no kuba iyi mihanda imwe barayikoraga yihutirwa, bakayikora nta nyigo yayo irakorwa, ibitakiriwe neza n'abadepite bagize PAC. Aka kazi kakozwe muri cadre ya emergency, ni ukuvuga yuko nta ntuza yari ihari, na inyigo yari ihari, yari kugira ngo tufungure umuhanda. Ku kindi kibazo deje kukwinterruptinga, nagira na wari uvuze ikinyigo kuri uriya muhanda wa Kitabi, nashaka kumenya inyigo se muyikoramo ugezemo hagati cyangwa yakozwe mbere yo gutangira gukora umuhanda, kuko uko bigenda kose numva kuko bivuga bisa nkaho mwatangiye gukora mugabona butaka buteje ikibazo akaba ari bwo muyikora. Inyigo se ni mukwiye kuba muyikora mbere. Hano umukuntu nabisobanure twayikoze emergency, nubwo byaba ari emergency I think akazi mufite kagomba kugendana na ETD byanga byakunda. Kubera ko urebye iyi mihanda yose iri muri iki gitabo Koditeri yabyerekanye, harimo lack of inyigo yimbitse, kuko niba muyikora mwamara kugenda amazi akaza agaca hasi agakubita wa muhanda akawutwara. Ni ukuvuga ngo ikirometero kimwe mwebwe mukibara muri miliyari, ya miliyari iragiye itwawe n'amazi. Deje arimo aratubwira yuko ngo byari emergency, birumvikana yuko kuko abaturage bari bakeneye umuhanda kugira ngo bashobore kugira ubuhahirane hagati y'uturere kutundi n'umusaruro ushobore gukorwa. Ariko mu by'ukuri birababaza cyane kumva yuko iyo dufite dukora imihanda nanone yaba abaturage ntibayikoreshe itaramara kabiri kabiri asenyutse, ubwo se iyo double work
n'amafaranga noneho ashobora kwiyongera ubwo si nko gusesagura umutungo wa leta ariko ni wa wundi tugenda tuvugurura ubuse nanone murongera mutangaho nanone miliyari 17 nyuma y'umwaka umukozi ubwo yagiriraga uruzinduko rw'akazi mu ntara y'amajyepfo n'uburengerazuba umukuru w'igihugu Paul Kagame nawe yagaragarijwe ibibazo by'imihanda gusa ubwo yarageze muri Nyamasheke yatangaje ko iki kibazo kigiye kwigwaho kigashakirwa umuti na leta by'imihanda mbisubiyeho turaza kubikurikiranira ku buryo bwihuta hari Rtda bavugaga ubwo nta muntu witwa Rtda ni ikigo cya leta ubwo leta iraza kubikurikirana ku kibazo cy'umuhanda Muhanga Karongi umaze igihe warangiritse Imena Munyamenda yatangaje ko uyu muhanda gutinda gukorwa ndetse no kuzura byatewe no kubanza kushakira ingengo y'imari kuko hari hakenewe miliyari zisaga ijana z'amafaranga y'u Rwanda gusa avuga ko mu mezi 15 ari imbere uyu muhanda uzaba warangiye ni umuhanda wa 74 km umuhanda twaciyemo mu bice bine kuko umuhanda uremereye cyane twari dukeneye close to 100 million US dollar kugira ngo tuyikore kandi ubushobozi ko twagendaga tubibona nuko twagendaga tubikora nuko wa section ya mbere yo kuva mu Karongi kugira Rubengera twarayikoze turayirangiza 2019 kuva Rubengera kugira Rambura twirangije uyu mwaka ubungubu and then ubungubu twasinyana na contract akazi ubungubu mobilization iri on site mu mezi 12-15 umuhanda turaba twawurangiza at least kaburimbo ihari ibindi turi gukora some finishing ubwo ni ukuva kuri Rambura ugira ku kiraro cya Nyange noneho kuva ku kiraro cya Nyange ugira Muhanga nayo ni 26 km tufite amafaranga y'undi muterankunga duhaye nayo turaplaninga gukora rehabilitation yayo.